Umuyobozi w'igihugu cyacu, His Excellence, abantu bajya bibaza, ukabona abantu baratwitinze, ariko se His Excellence aryama ryari? Asinzira ryari? Ejo ari muri Amerika, burakeye nyine wibaza, ameze nkaho ataryama. Kubera iki? Hari ubwoko cyangwa se hari abantu Imana yamuhaye kuyobora. Abo bantu rero arabavunikira, abararira amajoro, aba nyine ku kigero cy'aho wibaza we yibonera umwanya wo kwitaho akaruhuka. Kubera iki? Ariko nyine ni uko izi nshingano koko azikorana umutima ukunze wo kwita kuri bano bantu. Ishyanga rero naryo nyine umwami niwe urimenyera. Umwami iyo abandi baryamye bagasinzira, bavuga ati: "Hari ahantu se buriya hararinzwe, hari umutekano?" We akaba atekereza ibyo bintu, kandi rubanda rugufi rutarimo kubitekereza, rurimo gutekereza gusa ejo ruzajya guhinga, kugira iki. Rero nyine Imana ibereka ko njye ndajwe ishinga n'imibereho yanyu. Ndajwe ishinga n'ushaka.